Akenshi aba atekereza ko ubwo aruhutse isuka n'ibindi agiye ahari umunezero. Iminsi ntitinda, icyemezo kirafashwe. Duke yizigamiye atugura utwenda, utundi akatugira itike. Umujyi akaba arawinjiye, urugo rwa mbere, urwa kabiri, urwa gatatu. Batuzi gukora iki se muko? Ati: "Byose ndagerageza." Mabuja uzira kwinginga yamubona yoza isahani, ati: "Ariko nk'ubu wogeje uti ayo mazi yuzuye umwanda?" Akuyemo isahani, ako kanya akaba amubereye nk'imvura imunyagiye. Umuturanyi yaza kubaza ibibaye, bati: "Uyu si umukobwa n'icyo ntazi, iyamuyobereje hano yaduhaye ikigeragezo." Ngaho amagambo amushengura, bati: "Nta kindi azi uretse kurya gusa." Ay'ubusa, amarira yiwe ni aya kera, si ibyo yiga ubu. Ati: "Ariko ndanze naho naje nshakira hampunze mpareba koko. Ariko Mana, kuki ari njyewe? Ese amaherezo yanjye ni ayahe?" Kwibuka ni byiza iyo bigusubije mu hahise heza, ariko kandi ibyo ugatsinda bisharirira uwabihiwe naho. Ngaho iminsi ibaye umushari, umujyi umubereye ikindi, ka gahinda karacyamuri ku birenge. Muri ibyo bihe bitoroshye abacamo ni nako aba agaragaza igikuriro. Nibwo hakuzira umusore, ati: "Mwana, naragukunze, ndashaka ko umbera umukunzi." Wakwibuka ko utigeze ubwirwa iryo jambo, ukemera utanatekereje, uti: "Nta kibazo." Gahunda za hato na hato, gusurana n'ibindi biranga abakundana bikaba bishakiwe umwanya. Hadashize iminsi, umutima uti: "Tujye inama." Saba umwanya nyokobuja, umuganiriza akakuri ku mutima, ahari wabohoka kandi ashobora kukumva. Umwanya arawuguhaye, nawe amavi yashyize hasi, ati: "Nyumva mubyeyi, nibyo koko sindi intungane, sinanze guhanwa nk'abandi, ariko mpana nk'umwana utuzi inzira nziza. Zirikana ko ntigeze inzu nk'iyi, ninyikoropa nabi unyigisha. Erega sindi umunyenda nini, ahubwo sinigeze ndya ngo mpage. Nyemera nteke, ntegura ameza, ariko nanjye njye nshira inzara. Mubyeyi, mpaye amafaranga, wiyankata, winkata na make, ngira icyo nsagurira iwacu, no bazarya umuceri n'inyama kuri Noheli. Wihitamo ahabi mu nzu yawe ngo bariho ndaza. Erega nanjye ndi umuntu nk'abandi, sindi mubi, ahubwo ibyo unkorera nibyo bingira umunyantege nke. Rimwe na rimwe nyemerera njye ngusoramaho imbuto z'umumaro." Fata byibura umunota umwe wonyine wibaze impamvu naje nkusanga, nkasiga ababyeyi banjye nkiri muto. Si uburara mubyeyi, ni ugushaka ubuzima. Girira uwo muremyi waguhaye guhirwa n'ubuzima undinde intimba, maze umpe urukundo, kuko sinzakundwa na mama undi kure, cyangwa ngo ndindwe na data uri mu cyaro. Mfata nk'umwana wawe, ubigirire ko wabyaye. Wibaza aho uwawe anyura, niba bamuhutaza cyangwa bamuberekera. Ibi bizandinda ibyo hanze aha, mbashe gutegura ejo hazaza nifuza ntekaniye mu biganza byawe. Umubyeyi gito wirengeza ko agateruwe n'iminsi kataremera, akakurebera ku rutugu, akagusiga upfukamye, akigendera. Hashira akanya, atari ko muko nk'ubwo urabona shobuja ari buryo asangaye, wahagurutse ugakora ibyo ugomba gukora, ukareka gukomeza gutera imbabazi. Agahinda koko ntikica akagira mubi, kandi koko aho uca inshuro ntuhacurura ingoni. Arahaguruka akihanagura amarira, agakomeza nk'uko yabimenyereye. Mu kwitekerezaho cyane no kwita ku bimubaho umunsi ku munsi, asanga nta wundi muntu ubaho umukunda uretse wa musore umwe umuha umwanya, umuhumuriza, umwereka urugwiro kandi nawe yisangaho. Muri aka kanya niho atangira kumwizera no gusa n'umwiyeguriye, kubera uburyo ki ari umwereka ubumuntu mu isi ntobazi. Ntibitinde iby'isongamubiri, inda yitwara nk'ako kanya. Nyirabuja yabikiye akatukamvira, ahangaha nta bagore babiri mu nzu. Iyo agize umutima wo gusigasira icyo kibondo ntakivutse ubuzima, asubira iwabo agatangira icyo bita umuruho. Uwabyaye nawe disi sikamubera ihurizo.